Yesu ashimwe bene data nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi shimira Imana yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kuri munsi wa gatatu umunsi tugira amateraniro yacu yo mu ngo nkaba nsenga kugira ngo Imana idufashe ijambo iduha uyu munsi ridufashe gusenga neza reka mbere yo gutangira tubaze twishyire mu biganza by'Imana Mwami Mana yacu manigira neza turagushima muri aka kanya turagushima ubuntu bwawe turagushima urukundo rwawe turagushima yuko Mwami Mana utaduhana ugira utya ukagira ibihe uduhuza ukatubwira ijambo ryawe kugira ngo tubashe kurigenderamo aka kanya rero tugiye gusangira ijambo ryawe Mwami ndakwinginze kugira ngo urimanure urinyuzemo kugira ngo rigirire umumaro abaryumva nsengeye amatwi yumvira ijambo nsengeye imitima iryakira kugira ngo abaryumva bahinduke ubane natwe icyubahiro n'ikuzo niwe mbihaye mu izina rya Yesu amen bene data rero nkuko nababwiraga muri iyi minota mike yadufite nagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko igira iti umukristo n'inzira y'ubwami bw'Imana cyangwa se umukristo mu nzira y'ubwami bw'Imana barabizi ko muri iki gihe turi mu nsanganyamatsiko n'ubundi itarasimburwa n'indi turacyari mu ijambo rivuga ngo ndi umukristo ndi umukristo umukristo abaho ate tuvuga ko turi aba Kristo twiyitirira Kristo ariko se umukristo abaho ate uyu munsi rero tuvuga kubyerekeranye n'inzira y'umukristo mu bwami bw'Imana iyo tuvuze inzira tuba tuvuga intangiriro n'iherezo intangiriro n'umusozo w'inzira abanyarwanda bakunda kuvuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu kandi nibyo koko iyo utangiye urugendo ubufite ahuva ubufite nahugana abakristo rero natwe turi mu rugendo rudapfa kujya aho rubonye hose dufite ibyiringiro dufite aho tugana turahazi aho tugana turimo turagana mu bwami bw'Imana niba tugana mu bwami bw'Imana rero hari aho turimo tuva impamvu tuhava nuko twasanze atarahacu nubwo twasanze hatadukwiriye duhitamo kuhava kugira ngo tujye ahadukwiriye mu bwami bw'Imana kuva mu bwami turimo rero twari turimo tugana mu bwami bw'Imana hari urugendo niyo mpamvu mvuga ngo uyu munsi turaganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umukristo n'inzira y'ubwami bw'Imana bene data dutangira nagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo igice cya kane umurongo wa 16 n'uwa 17 Matayo igice cya kane umurongo wa 16 n'uwa 17 Ijambo ry'Imana riravuga riti abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi Umwami Yesu ashimwe cyane Ijambo riratubwira ngo hari abantu bari mu mwijima. Hari abantu bari mu gihugu cy'umwijima, hari abantu bari mu gihugu cy'urupfu. Aho ngaho niho inzira itangirira. Aho ngaho niho twese twari turi. Aho ngaho tutaramenya inzira y'agakiza, tutaramenya ubwami dukwiriye kubamo, ubwo bwami nibwo twari turimo. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abantu bari mu mwijima, abantu bari mu gihugu cy'urupfu bari mu gicucu cy'urupfu hanyuma bagira gutya babona umucyo w'itangaza Yesu atangira kwigisha aravuga ati ni mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi Yesu ashimwe cyane muri iri jambo mu byukuri iri jambo ririmo ibyo tuvuga byose ririmo igihugu cy'umwijima rikabamo naho turimo tugana
yuko turimo tugana mu bwami bw'Imana ngo ubwami bw'Imana buri hafi ubwami bw'Imana buratwegereye ariko kugira ngo tububemo tugomba kubanza kuva muri uwo mwijima tugomba kuva muri icyo gihugu cy'urupfu n'ukuvuga ngo ni ibihugu bibiri hari igihugu tugomba kuvamo hari igihugu tugomba kujyamo icyo gihugu turimo tujyamo hari inzira umuntu agomba kunyuramo kugira ngo agere muri icyo gihugu bene data iyo nzira ni ndende iyo nzira kuyivugaho ni birebire iyo nzira ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya igitabo cyose amagambo yose yahanuwe ni iyo nzira avuga ntabwo nzi niba dushobora kuyivuga mu minota dufite ariko turagerageza kuvugaho gato ya mwuka wera adufashe kugira ngo yagure tumenye icyo dukwiye gukora nuko dukwiye kugenda muri iyi nzira impamvu Imana yashyize ku mutima iri jambo nuko muri uru rugendo dukwiye gusobanukirwa tugwiye kumenya umuntu ugenda atazi iyajya arayoba ariko iyo usobanukiwe ugenda umenya aho ugeze ukamenya n'ikigomba gukorwa aho ugeze uyu munsi rero turavuga ku bintu bine cyane cyane ikintu cya mbere tuvugaho ni iki turimo tuvuga kijyanye n'igihugu cy'umwijima igihugu twabayemo twese igihugu kirimo satani ijana ku ijana igihugu kirimo ibyaha igihugu twikorerwamo imitwaro igihugu kibuditse umwijima kitarimo Imana icyo nicyo twari turimo icyo nicyo cyabonye umucyo hanyuma aka kabiri turi buvugeho ni igice cy'igihe umuntu yamaze kuva muri icyo gihugu cy'umwijima ese iyo umaze kuva muri icyo gihugu cy'umwijima ujya hehe ese ukivamo ute ukivamo byagenze gute ese iyo umaze kukivamo hakurikiraho iki ese icyo gikurikiraho kikugeza hehe nibyo bintu bine turi buvugeho birimo igihugu cy'umwijima iki kikuvanamo naho ujya niyo umaze kukivamo icyo utegekwa gukora kugira ngo ubashe kugera aho ugomba kujya ariho mu gihugu cyo mwijuru ari cyo gihugu cy'ubwami bw'Imana nituvuga ubwami bw'Imana ntidutekereze bwa bwami igihe Yesu azagarukira kuza kudutwara kubera ku ijambo ry'Imana ratubwira ngo ubwami bw'Imana bwaratwegereye ubwami bw'Imana igihugu cyo mwijuru igihugu cy'ubwami bw'Imana tubasha kukibamo tukiri na hano ku isi tubasha kukitegura tukakiteguramo turi hano muri iyi isi Yesu akazaza gutwara n'ubundi abasanzwe ari abo mu bwami bwe bene data muri iki gihugu cyo mwijuru ijambo ry'Imana uko rimaze kutubwira ritubwiye yuko abantu bari muri icyo gihugu cy'umwijima navuze kibanza ntabwo bashobora kuhava ubundi baba bahari bapakirwamo ibibi bapakirwa ibyaha bapakirwa imitwaro bapakirwa ibintu bikorera ibintu batanumva uburemere bwabyo kubera ko iyo uri mu mwijima utarigeze ubona umucyo ntushobora kumenya kuri mu mwijima ushobora no kumenya uburemere bw'umwijima abantu babaye ahantu hatari amatara ahantu babaye ahantu hatari umucyo nta kindi kintu ubona nta kanyenyeretsi k'umucyo ubona ugeraho ukagira ngo amaso yawe arabona nyamara ubukiri mu mwijima ariko iyo umaze kuva muri uwo mwijima ukajya mu mucyo ukareba umwijima wari urimo wibaza ukuntu wahabaye ariko iyo ugihari nta kindi uzi nyine nibyo ubuzi nta bindi ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntabwo ushobora kuvamo ntushobora kuvamo hatabaye impamvu yo kugukuramo niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ku murongo wa 17 ngo Yesu yatangiye kwigisha abwira abantu ngo nimwihane ngo mwihane kubera ku bwami bw'Imana bubegire mu yandi magambo kugira ngo usohoke aho hantu nta kindi kintu nta maji ihakorerwa nta gitangaza kindi cyakorerwa kugira ngo usohoke aho hantu nuko wumva ubutumwa bwiza nuko ubwirizwa aho hantu hagomba kubwirizwa bene data inayo mpamvu yenda turaza kubibona nyuma turaza kubona yuko ijambo ry'Imana ritubwira abantu bari muri ibyo bihugu by'umwijima abantu bari mu mwijima bataramenya Kristo Imana yabahaye amahirwe yuko nabo bagomba kumenya ubutumwa bwiza bakabwumva bakaba bafite uburenganzira bwo gusohoka cyangwa ubushobozi bwo gusohoka muri icyo gihugu cy'umwijima tumaze kubona rero yuko twese ariho nkomoko yacu ariho twese twabaye ababashishe kuvamo bavuyemo kubera ko babwirijwe ibyo turanabisanga mu Baroma yenda ntabwo mbisoma
muraza kubyisomera kubwigihe mu Baroma igice cya 8 cya 10 umurongo wa 14 Abaroma igice cya 10 umurongo wa 14 baravuga ngo ngwese bazamwizera nta muntu wamubabwiye bazamwizera batumvise ubutumwa bwiza ese bazumva ubutumwa bwiza batabwirijwe ese bazabwirizwa nta waje kubabwiriza muraza kubisoma mbivuze mu magambo yanjye ariko ni ikigaragaza ngo nta muntu ushobora kuva muri uwo mwijima atabanje kubwirizwa atabanje kubwirijwa ijambo ry'Imana niyo mpamvu wowe wamenye akantu kaba gato kaba kanini ku Mana ntabwo ari tarano ryo kubika ufite inshingano yo kubijyamamaza no kugira ngo abasigaye muri uwo mwijima babashe kuvamo ko nta kiri gishobora kubakuramo uretse kumva inkuru nziza kumva ubutumwa bwiza bakabwiriza rero aho hantu nta kindi kintu gikura abantu nta gitangaza kihabakura nuko babwirizwa nicyo gikura y'abantu none iyo bamaze kubwirizwa bene data icyo ni cyakabiri tugiye kujyaho aho hantu abantu babarapakiwe buzuye ibyaha buzuye satani buzuye umwijima buzuye ijambo ry'Imana ratubwira ngo mwebwe abaremerewe mwebwe abarushye munsange mbaho kuruhuka ngo kandi imitwaro yanyu muyikureho muyinyikoreze uwo ni Yesu bivuga kubera ko iyo mitwaro nahandi abantu bayikorereye ibibazo byose dufite nahandi hano twabikuye muri uwo mwijima ariko Yesu aratubwira ati ni muze mbibikorerere rero iyo tumaze kumva ijambo ry'Imana iyo tumaze kubwirizwa igikurikiraho aho hano turahasohoka nicyo bita prise de conscience nicyo bita gukanguka umuntu arakanguka yarasinziriye arakanguka reka tubirebe mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri n'urugero rumwe hari izindi ngero nyinshi ariko mu byakozwe n'intumwa tubona urugero rwiza byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 37 ni urugero rwiza igihe intumwa zari zimaze kugendererwa n'umwuka wera zimaze kohererezwa umwuka wera intumwa Petero imaze guhaguruka ikabwira abanyamahanga ikabwiriza ishize amanga abo bantu bateza amatwi bari mu mwijima bari bakiri mu mwijima bari bataragira ikintu na kimwe bumva barimo abari barishe na Yesu ku murongo bamaze kumva ku murongo wa 37 ijambo ry'Imana riratubwira ngo barakangutse bamaze gukanguka bamaze kumva ibintu batigeze bumva ngo barasubiza ngo abo bantu ku murongo wa 37 abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute haleluya Yesu ashimwe cyane iyo usohotse rero muri icyo kintu umaze kumva mu mutwe wawe umucyo umaze kwirukana umwijima ikintu gikurikiraho nta kindi no gukanguka no kwikanga kuko bigaragara ko bikanze babonye bumvise ikintu batari barumvise babonye bari ahantu habi babonye ibyo bari barimo bidakwiriye ariko mbere ntabwo bari babyumva kubera ko nta muntu wari wakababwiye ariko ahangaha Petero amaze kubabwira amaze kubasobanurira amaze kubabwira yuzuye umwuka wera baravuga bati ha bagabo bene data noneho so tugire duti bene data iki ni igice cya kabiri iki gice mabwira ijambo nifuje kugitindaho cyane igice dusohoka mu mwijima dusohoka mu ndiri ya satani dusohoka mu gihugu cy'urupfu dusohoka mu gihugu cy'irimbukiro tukumva ubutumwa bwiza aha hantu na hantu abantu twese twanyuze tumaze kumva ijambo ry'Imana turikanga duhita tubona ibyo twari twambaye duhita tubona imitwaro duhetse duhita dusobanukirwa n'ibyaha byacu ariko ntitwamenye icyo dukora ni ukuvuga ngo ahangaha nta kindi kihakorerwa mu by'ukuri uretse gukanguka no kwibaza iki kibazo bagabo bene data dukora iki ntabwo ubuze icyo gukora aha ni ahantu noneho sinavuga ngo inzira ibitaratangira mu by'ukuri ariko uburi ku muryango wayo ariko aha hantu niho habera ibintu byinshi
ni naho abantu benshi bakunda kugwira aha niho satani iyabonye umaze kumucika umaze kumenya ukuri niho yohereza intumwa niho akorera ngira ngo murabizi n'igihe abayisiraheli bari mu Egiputa bamaze imana imaze kohereza Mose kugira ngo ababohore Farao yarababwiye ati ngaho nimugende ndabona bikomeye ndabona mwamenye ukuri nimugende ariko nimuje kuri Satani akunda umuntu utajya kuri Satani aha hantu nubwo umaze kumucika umaze kumenya ukuri arahakunda kubera ko hakorera kubera ko na hantu uretse kugaragarizwa ko wikoreye umutwaro kugaragarizwa yuko umaze kubona ikibi nta kindi kintu uba wari wagakora uburi mu kibazo cyo kuvuga ngo mbigenze ne bagabo bene data uyu mutwaro ndawishyira he binyibukije igitabo igitabo cy'umugenzi nigeze gusoma namwe muzagisome aha niho umugabo witwaga mu Kristo yageze ararira arataka ati mbonye umutwaro nikoreye nyamara ntabwo yarawuze kubera iki kubera ko yahuye n'umugabo witwaga mu bwirizwa butumwa aramubwiriza arakanguka asobanukirwa ibyo aribyo aha rero ibibazo bihibazwa n'ukwibazwa ese nkora iki bagabo bene data dukora iki aha rero turimo twumvira ijambo nagira ngo usubize umutima wawe wumve mu mutima wawe wibaza uti aha hantu maze kuhagera maze kubaza iki kibazo byagenze kubera ko usohotse mu byukuri refresh kandi iki gihugu winjiyemo gituranye cyane n'igihugu cy'urupfu gituranye cyane n'igihugu winjiramo warurimo gituranye cyane n'igihugu kikurekuye kandi kikurekuye kitashaka kukurekura no kuvuga ngo kiraho gukurikiranira kikaguha ibitekerezo bigiye bitandukanye kubera ko iyo maze kwibaza ngo bagabo bene data dukora iki Petero yahise abasubiza ati ni mwihane mubatizwe mu izina rya Kristo icyo kintu cy'ambere yahise ababwira mwihane kandi muhinduke aho rero niho abantu bihanira niho batangira kurekura ibyo bari bafite ahangaha hari intambwe abantu batera bene data intambwe turayitera iyo tugeze ahangaha no kuvuga ngo twitandukanya n'inshuti twari dufite muri kiriya gihugu yewe n'imiryango iyo tudatumva kimwe yitarafungurirwa amaso ngo ibashe kubona ibyo twabonye nayo turayireka inzoga twanyweragamo hariya turazireka ubusambanyi twakoreraga hariya turabureka ingeso mbi zose kubera ko tuba dukangutse tumaze kubibona ibyo byose turabireka ariko se bene data ibi nibyo bita gakiza ibi nibyo bita kugera aho ugomba kugera reka da two kwishuka ahantu nitukishuke na ahantu ibyo byose tubona ko twabiretse ariko haba hari indi ntambwe igomba guterwa ahangaha naho tuba dukangutse umuntu akiri mu bitotsi ibintu akabirika ibintu akabivaho aha na ahantu tuba tukigendana na kamere ijambo ry'Imana ratubwira mu Baroma igice cya 8 numurongo wa 5 ijambo ry'Imana ravuga ngo ikibyarwa n'umubiri kiba ari umubiri n'ikibyarwa n'umwuka kiba ari umwuka mu gifaransa bavuga neza baravuga ngo ce qui sont nés de la chair s'affectionne à la chair no kuvuga ngo icyabyawe n'umubiri ngo kigundira umubiri cyane nuvuga ngo aha hantu tuba tukizirikanye na kamere zacu tuba tutariyambura kamere zacu ariko tuba hari ukuri tumaze kumenya aha rero naho kwitondera cyane aha satani aguha ofre nyinshi kuri iki kibazo urimo wibaza bagabo bene data dukora iki Petero yarashubije n'Imana ubundi irasubiza ariko satani n'abambari be babaraho hafi kugira ngo baguhe ibindi bisubizo ibisubizo bihangana n'igisubizo Imana iguha kubera ko rimwe na rimwe igisubizo Imana iguha ugeze ahangaha Paulo yigeze kuvuga aravuga ati abonye abantu ahana abantu bakunda kwatinda cyane barahatinda kuko bibeshya ko bageze iyo bagomba kujya arahatinda kubera ko abona yararetse ibintu abona ari ibintu yitandukanyije nabyo akavuga ati agakiza narakabonye ijuru narigezemo agatinda aho ngaho ariko bene data two kwishuka ntaho tuba twari twakagera n'ugukanguka kubanziriza urundi rugendo satani rero iyo ubajije icyo kibazo aguha ibisubizo n'Imana ikaguha ibisubizo ukagereranya ibisubizo Imana iguhaye n'ibisubizo Satani aguhaye ko byose biba biri imbere yawe akenshi
abantu bahitamo ibya Satani kubera ko ari byo biba byoroshye. Yesu ashimwe cyane. Umwami Yesu adufashe. Tuba tuvuye mu gihugu kirimbukiro udashobora no kugisubiramo. Ariko Satani ni umunyamayeri are mutundi turwa. Are muturwa hafa aho ngaho nakwereke yuko utwo turwa dufitanye isano n'igihugu kirimbukiro ariko to turwa akakwereka yuko ari gushobora kubonera uburuhukiro. Mvuga ibyo bintu ndakomeza kubohereza cyane cyane kuri cya gitabo cy'umugenzi muzakirebeho kuko turimo turavuga agakiza. Turavuga iby'agakiza n'urugendo rw'agakiza. Hari rero offres zigiye zitandukanye uri aho ngaho Imana hari ikikwereka. Imana iyo ugeze aho ngaho hari ibihakorerwa bitandukanye. Hari ibihakorerwa bitandukanye. Aha niho twakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Aha niho tubatizwa. Aha niho dusabana n'Imana tukumva turanezerwa tuzi ko tuvuye ahantu habi. Aha niho hakorerwa ibyo bintu ibyo Paulo yita imigenzo y'ibanze. Ibigenzo y'ibanze les actes préliminaires. Imigenzo y'ibanze y'agakiza. Kubatizwa abyita imigenzo y'ibanze. Kwatura Kristo ni imigenzo y'ibanze. Ariko hari urugendo rugari bene data. Hari urugendo rurerure kandi rutoroshye. Ariko ibyo bintu by'ibanze umuntu agomba kubanza kubicamo mbere yo guca muri ibyo ngibyo bindi bikomeye kubera ko ari byo biteguza. Ariko ntabwo dukwiye kwicara ngo tugereke akaguruka kandi muri iyo mirimo y'ibanze twarabatijwe twakire Yesu umwami n'umukiza twakangutse twamenye ukuri twamenye n'umutwaro twikoreye ngo twumve yuko twageze iyo tujya. Aho ngaho tuba twibwe kubera ko ntabwo ariho dushobora gutegerereza Kristo. Kristo tujya guhura nawe. Tujya guhura nawe ntabwo tumutegerereza aho hafi y'icyo gihugu. Bene data rero iyo ibyo byose birangiye ntabwo tubitindamo tuzabisoma iyo uririmbye urebye umuririmbyi wa 424 mu gitabo cy'umuririmbyi. Muri yevuga ati iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha singire ubasha kumara umubabaro. Iyo ndirimbo muyikurikiranye yose ni ndende igusobanura urugendo rw'umukristo uko rumeze. Aho rero nivuzaga kwatinda cyane ariko igihe nta gihari aho hantu habera ibintu byinshi aho hantu dushukirwa byinshi aho hantu turayoba tukagenda tukarurongotana tukaza kugera tugasanga twibeshye tukagaruka ariko igisubizo Imana itanga iyo ubaza icyo kibazo. Petero yarababwiye ati mubatizwe mwihane icyo nicyo kintu kigomba kubanza ariko hari igisubizo Imana itanga cyo gutera intambwe tuva aho hantu abantu benshi batinze. Mwene data wumvira ijambo wibaze uvuga uti ariko aha hantu ubundi nari nahava aha hantu nari nahava kuko umuntu Satani agwa ofra akakubwira ati yego wisubira hariye ariko hariya hari ikirwa ushobora guturira uwo mutwaro ukajya muri icyo kirwa ariko ntabwo ari Imana ikoherezaho. Icyo Imana itwoherezayo reka tugisome muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 14. Aho hantu umaze gukora ibihasabirwa byose ibyo ugomba gukora byose umaze gusobanukirwa gukanguka ibyo wikoreye ibyo ari byo umaze kumenya ibyo wavanye mu mwijima ibyo ari byo umaze kumenya ko uvanywe mu rupfu umaze kumenya kuri mu rugendo rugana ibyo byose umaze kubisobanukirwa ubizi umaze gukora imihango ya ngombwa yose igomba gutegura aho hantu umva icyo Yesu akubwira. Matayo 7:14 ijambo ry'Imana rirambwira ngo reka mere ku murongo wa 13 ngo munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana ahantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhishe kandi abayinyuramo ni bake. Haleluya, haleluya. Mwami Yesu adufashe cyane. Bene data tuvuye mu gihugu kirimbukiro tuvuye mu mwijima tugeze hakuno turakangutse turatangaye tubajije ibibazo turashubijwe bimwe turabikoze turabatijwe twakira umwami n'umukiza twitandukanyije n'ibyari hariya byose ariko turacyikoreye umutwaro w'ibyaha nubwo twababariwe ariko dukeneye kwakira kubabarirwa no kubamba burundu uwo mutwaro aho ugomba kubambwa. Niyo mpamvu
Imana mu bisubizo byose Satani atanga Imana itanga igisubizo kavuga iti ahantu mugomba kunyere tapi kurikiraho nta yindi hani imbere ijambo ry'Imana bavuga ngo nkize imbere yawe imiryango ibiri nzira ebyiri hari inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo ariko hitamo inzira y'ubugingo ureke y'urupfu iy'urupfu irarangaye n'ingarira imi bintu byoroshye irimo facilite nibyo byabirwa nabakubwiraga Satani yaremye bituranye n'igihugu kirimbukira ariko ari ibirwa bye bitari iby'Imana akagushuka akakubwira ati reka ako kayira gafunganye kihorere dore nyura hariya natwe kubera ko tuba tukiboshye kuri kamere kubera ko tukiyafectiona kuri kamere tukajyana mu bijyanye n'ibyiyumvira umubiri wacu na kamere yacu ishaka ariko siki Imana itubwira Imana iratubwira iti dore imbere yanyu nta yindi nzira hari gororotse hari nzira ifunganye inyuramo abantu bakeya inyuramo abantu basezereye bashaka gusezerera ugukururwa na kamere yinjiramo abantu bashaka kujya guhura n'umusaraba kujya guhura n'umusaraba guhura n'umusaraba bene data turabisanga nabyo turabisanga aho iyo mitwaro tubamba ku musaraba turabisanga mu Bagalatiya 5:24 muze kubisoma yuko imitwaro yacu n'ibyaha byacu n'imibiri yacu yose byabambanywe na Kristo ku musaraba ariko kugira ngo bibambwe byukuri aho hantu hakabiri mbabwiye tuba twageze tuba tutarabamba biba bitarabambwa kamere tuba turi nayo ariko kugira ngo utangire urugendo rwo kugera ku musaraba ku musaraba niwo pfundo niwo ndunduro y'ubukristo bubasha kutugeza mu bwami bw'Imana kugira ngo ugere kuri uwo musaraba ntabwo ari uwo kuri ibyo birwa ntabwo ari uwo ku ruhande ni muri iyo nzira ifunganye ariko mwene data umaze gukizwa umaze kuva mu mwijima umaze gutangara umaze kwitandukanya nibi imbere yawe ko hagiye inzira ifunganye n'inzira ya rurongora mwene data ese wateye intambwe uhitamo wahise minini se wahise mintoya ese uracyari muri confusion uracyibaza icyo uri bukore ese uracya rurongotana mu byose Satani arimo gushuka ese mwene data nagira ngo wibaze nyuma y'iyo ntambwe wirinde kwibwira yuko wageze iyuge imbere yawe hari inzira ifunganye inzira uri munyuramo ni inzira imeze ite ntabwo turi ufata umwanya wo kuvuga kubyerekeranye n'iyo nzira kubera ko iyo nzira nayo ifite ibyo isobanura ariko tuyinjiramo buri gihe tugifite uwo mutwaro dushaka kugira ngo duturwe uwo mutwaro kuko muri iyo nzira niho duhuriramo n'umusaraba wa Kristo muri iyo nzira niho duhura n'umusaraba wa Kristo tukagenda tugifite iyo kamere ariko twagera kuri uwo musaraba dufite ubwo bushake kamere tukayibamba kuri uwo musaraba tukabasha gukomeza tumerewe neza ngiye impamvu bene data Satana duheza mu rungabangabo akaduheza muri icyo kintu cyo hagati akadushuka yuko aturekuye karatara turekuye akadushuka yuko yaturetse kandi akidukurikiranye tukaba tukiraho turaba Kristo bapfubye bene data iyo utinza aho hantu ubu umukristo upfubye kandi iyo umaze kuba umukristo upfubye urongere kuba umupagani bamwe basubirayo abandi bagasubirayo mu nzira zisa naho atari zo binjiriyemo inzira Satani ababeshya ariko mu by'ukuri barasubiyeyo bitwa ko ari abakristo ariko barasubiyeyo irinde gutinda aho hantu mwene data aho hantu ni ahantu h'amasengesho cyane aho hantu ni ahantu hasaba kwegera Imana no gutaka no kuririra Imana kugira ngo Imana igufashe kwinjira muri uwo muryango ku ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uyu muryango winjiramo bakeya uyu muryango urimo ibigorane byinshi kandi umuntu wambaye umubiri ari nge namwe ibintu by'ingorane turabitinya tugahitamo mu byoroshye muri ubu bukristo bwawe muri iyi nzira y'agakiza mwene data ese ukunda ibyoroshye ese utinya ibikomeye ubimeze mute mwene data Imana idufashe cyane nsoza rero ntabwo najya muri byinshi cyane ntabwo ndi bujye muri byinshi kubera ko ndimo ndakomoza ku kantu ku kandi navuze igihugu kirimbukiro mvuga tugisohotsemo bene data iyo nimvuga kugisohokamo tukajya kuri etape ya kabiri uragira ngo hari n'ibintu bya kera niwireba uraza gusanga abakristo hafi ya bose abakristo hafi ya twese ahari mu matorero urasanga tukirindagira aho ngaho
usanga tukirindagira aho ngaho hari na impamvu Imana yibaza ari ngira ngo hari nacyo gituma Yesu atinze kwero ko aracyabona turindagira ijambo ry'Imana ravuga ngo mumaze igihe muzenguruka kuri uwo musozo ariko igihe kirageze kugira ngo mahaguruke mugende mwene data imbere yawe hari umuryango ufunganye urimura utinya ariko niyo nzira nta yindi izindi nyuramo zose ntawe zizakugeza uragenda wumve nta kibazo uterane uririmbe usenge ubone n'imigisha irimo iraza ugire ngo uri mu nzira ariko iherezo ari ryo turimo tuvuga iherezo ry'inzira ko ari mu nzu yuko iherezo ry'urugendo rwacu ari ubwami bw'Imana uzasanga ubwami bw'Imana ntabwo ubonye kubera ko inzira warayihushije kubera kuyitinya soza rero mwene data ndasoreza nyine aho hantu h'ubwami bw'Imana igihe ibintu bizarangirira igihe urugendo rwacu ruzaba rurangiye tugiye kuragwa ubwami bw'Imana tugiye guhemberwa no kwambara amakamba twakoreye bene data ijambo ry'Imana ratubwira reka nsome muri Matayo 24 umurongo wa 14 ni ijambo ryongera kungarura kuri cyakiri natangiriyeho dufite umurimo ukomeye dufite umurimo atari uwo kuza guterana no kwifungirana ngo dusenge gusa dufite umurimo ukomeye dufite umurimo Imana yaduhaye ukomeye tugomba gukora kubera ko na n'ubu Kristo aracyategereje kuwo murimo tuwukora ijambo ry'Imana rambwira muri Matayo gice cya 24 umurongo wa 14 kadusome dusoza ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko izi the end shall come ni ku ijambo ry'Imana mu gitabo muri Bibiliya y'Icyongereza niko bavuga ubutumwa gospel ubutumwa bwiza ngo bugomba kubwirwa amahanga yose umva nta muntu numwe waremwe n'Imana utazumva amatwi atazumva ubutumwa nubwo bigaragara ko hari abantu batarabwumva butarahagira ijambo ry'Imana tubwira ngo ntabwo Kristo azaza abantu bose batarumva ubu butumwa ngo niho imperuka izajya ni ubwami bw'Imana bazigishwa inkuru nziza y'ubwami bw'Imana ariyo destination ariyo turimo tugenda tugana buri wese azabyigishwa namara kubyigishwa nkuko natwe twabimenye tugakanguka abantu bose bazakanguka nkuko nawe wakangutse uko twese twakangutse hanyuma ngo icyo gihe nibirangira niho noneho iherezo ry'urugendo rwacu rizaba rirangiye ngeze ku musozo rero bene data muri makeya icyo navugaga ko turi mu rugendo rufite icyo rusaba turi mu rugendo rutangirira mwirimbukiraho mu gihugu cy'umwijima mu gihugu cy'urupfu kitagira ikindi kivana y'umuntu uretse ubutumwa bwiza rero ibyo birasaba yuko abamenye ubutumwa bwiza bagomba kubuvuga kugira ngo abakiri mu kiba cy'igicucu cy'urupfu abakiri mu gihugu cy'umwijima babashe kuva yuko nta kindi kizabavanayo nuko babwirwa kandi nta wundi uzababwira ni wowe nanjye tumaze kuvayo bene data haraho tugera aho hantu na hantu ndakwinginze usenge Imana ihaguhishurire aho hantu umuntu hamara igihe kingana iki aho hantu hari ibishuko bingana iki aho hantu ho gukanguka ahantu umuntu yakangutse ese kuva wakanguka ntabwo uratera indi ntambwe urakibaza nkora iki ese ijwi wumvise rikubwira icyo gukora urahamanya n'umwuka w'Imana ko ari Imana yabikubwiye inzira wafashe urahamanya n'Imana ko ari yo mana Imana yakubwiye ikindi gice gikurikiraho ni ugutera intambwe no gusubizwa icyo kibazo umaze gukora ibyo ugomba gukora muri icyo gice ugafata inzira kandi inzira twabwiwe ni imwe gusa igororotse nta yindi ni inzira ifunganye mwene data se waba waratangiye iyo nzira ifunganye iyo umaze kuyitangira ugera aho ugahura n'umusaraba ukawubambaho kamere yawe ukawubambaho imitwaro ikuremereye aho hantu niho wambarirwa imbaraga z'umwuka wera muri icyo gice cya kabiri niho ubatirizwa mu mazi Yohana yaravuga ati ndababatirisha amazi ariko uje nyuma yanjye arabatirisha umwuka n'umuriro ntabwo ushobora kubatirishwa umwuka n'umuriro utaratangira iyo nzira ifunganye ko muri iyo nzira ifunganye niho haba mu mwuka n'umuriro ese mwene data iyo nzira ifunganye warayitangiye ndumva nasoreza ahangaha nsaba Imana kugira ngo idufashe kugira ngo twumve icyo umwuka abwira amatorero kandi ibidatunganye ibijarajaye kugira ngo tubashe kubizana mu murongo umwami Yesu abaho umugisha reka dusenge dushime Imana umwami Imana yacu Mana igira neza
bajya kugushima muri aka kanya ndagushima kubera ko uri Imana ituba hafi ntabwo utuba kure utuba hafi kandi mwami Imana no kurorongotana kwacu urakubona ukanatubwira ngo kurorongotana kwanyu yo mugarutse ngo ndakwibagirwa mwami Imana turakwinginze urebe ibi byose umaze kutubwira urebe uko tubihagazemo mwami tuvuga ko twavuye mu gihugu cy'umwijima ariko se mwami nyuma yaho intambwe turimo dutera zigeze hehe se mwami ntabwo twaheze ku musozi ntituzenguruka ku musozi saho ntabwo twafashe inzira satani yadushutse tukaba turi muturwa dufitanye isano udukoloni kw'icyo gihugu cya satani twatuzi yuko twagiye gutura imitwaro twarahunze umuryango ufunganye mwami Imana umuryango ufunganye tuwukwepa tuwuhunga kubera ko tuzi yuko uri imibiremereye ariko mwami hamwe nawe uratubashisha turakwinginze utumara ubwoba turatwinginze utugarure garura mwami Imana garura ibyatanye muri twebwe tugarura aho twaba twarataniye mwami Imana twa gutigiye kuko ahangaha ntabwo ari tuzagutegerereza tuzaza kugusanganira tujyuze muri iyo nzira kubera ko niwe wayiduhaye urabitubwiye ngo uduhaye inzira inyuramo bake ariko mwami turakwinginze muri abo bake twumvise iri jambo tubarirwe muri abo bakeye urakoze kubana natwe urakoze kutwigisha urakoze mwami Imana kuduhindura urakoze kuduha imbaraga icyubahiro n'ikuzo ni wowe mbihaye mu izina rya Yesu amen.